Mwiriwe neza abandi mwaramutse bitewe naho muherereye. Uyu ni wa mwanya wacu w'ikiganiro tubanyurizaho hano kuri channel yacu y'Imuhira Pro. Wewe utarakora subscribe, share, comment. Turasaba ngo ukomeza gusakaza ibiganiro zacu tugenda ducisha ku Imuhira Pro. Uyu munsi ndi kumwe n'abatumirwa ngire ngo kumurabona kuri screen zacu n'abatumirwa badasanzwe niko nabita. Barake abasaidi sindabasha kumenya nimba ari umugabo n'umukobwa ariko turaza kumenya byinshi mu kuganira kwacu. Nagira ngo batange batwibwira turatangirira kuri uyu musore amakuru meza abandi namwe. Tumeze neza nta kibazo dufite. Nagira ngo mutange mwibwira abadukurikiranye. Murakoze. Amazina ni Byishimo Alex. Ndi umuhiga. Uyu ni umufasha wanjye. Ni umufasha ruguru ahari hehe? Ruguru ni sorry Minembwe. Minembwe kuri Murisa. Kuri Murisa. Niyo mu rugo. Nagira ngo uheze wegeze Mike umfasha abana abashe kutwibwira. Murakoze. Amazina ni Twineza Joyce Benjamin. Ndi umuzigaba. Umwishwa w'abasinga. Iwacu ni mu Minembwe ku Kiziba. Okay, ubu turi mu gihugu cya Kenya. Mushobora kwibaza ati si abantu mu Kenya mwakishitse ryari? Twaje hano 2015 mu kwezi kwa karindwi. Mwari muturutse ruguru? Ni direct cyangwa mwe hari ahandi mwaciye? Twaje direct. Ni ukuvuga ngo muri abantu ba ruguru. Mwebwe Alex wewe waje uturutse ruguru cyangwa hari ahandi wabashe kuba? Twese twari tuvuye mu kiraro. Twari tuvuye ruguru nk'uko bisanzwe nyine turino uko turino namwe murabizi. Twaje duturutse ruguru twese. Si ibyo ko wenda hari aho ushobora guca ugatinda ariko twese twavuye ruguru. Kuko wabashije kubivuga ngo ni umufasha wawe ruguru. Ndumva umwe yavuze ko yari atuye kuri Muriza, undi yavuze ko yari atuye ku Kiziba no kuri Muriza. Nimba ntibeshe ni ahantu ategeranye cyane. Ubwo ni gute uvuga ngo ni umufasha wawe, umwe yari atuye kuri Muriza undi agatura ku Kiziba? Ni ukuvuga ko naje ukwanjye nawe yaje ukwe. Ntabwo twazanye nubwo twaturutse mu karere kamwe ka Minembwe ariko ntabwo twaje wenda tuziranye. Twahuriye ino niho twatangiye urugendo rwacu nyine nk'uru nguru mudusanzemo. Niyo mpamvu mwise umufasha wanjye ni bya hano, ntabwo ari ibya ruguru. Ijambo umufasha ni riri mu mvugo yacu y'ikinyamurenge cyangwa ni ikinyarwanda? Sinzi uko nshobora kubisobanura. Nk'uko uyu muntu avuze ngo umugore bisa nk'aho ariho bisuzuguritse cyangwa se bisa nk'aho usa nk'aho bishize hasi, ariko ivuze umufasha, impamvu mwahuye ni ukugira umufashanye muri ubwo buryo. Niyo mpamvu ugomba kumwita, niyo mpamvu ngiye mwita umufasha nk'uko namuzanye kugira ngo dufashanye mu rugo. Saidi ya Joyce tutaragira icyo tuganira, ijambo umufasha wumva ari ikinyamurenge cyangwa ari ikinyarwanda? Umufasha mbyumva byose ni kimwe. Naho umugore nimba ubyumva ngo ari kimwe, umugore n'umufasha ubyumva nicyo kimwe n'ubundi? Ariko nyine iyo ushatse kubahisha wenda umugore wawe uko mbyumva umwita ko ari umufasha wawe, kuko n'ubundi aba ari umufasha wawe. Ubwo Alex ni iki cyawe? Ni umutware wawe. Ni umutware wawe. Okay,
Alex abashe kutubwira ati mwaje guhurira hano ndagira nawe ubashe kutubwira byari ryari wari ubuhe mwaka kugira ngo ubashe kumenya Alex mwaka namumenye mu 2018 mu kwezi kwa 11 icyo gihe mwari mutuye twari dutuye Kasarani Majimazuri umubona mwahuriye mu muhanda n'umuntu wamukurangiye ni ya pasi zo nyine bari mu kuvuga ngo ngo hawe pasi byari bimeze gute ni kuri Facebook bya mwahuriye he ni pasi niko nabyita yari pasi okay sinzi ko ari pasi ariko okay n'umuntu wamundangiye umushuti wo mukobwa wa mundangi ni we barangije kandi njya kuro baramundangi none se ndabivuga gute ya tuvuge ko ari we watrice Alex baramukurangiye cyangwa Alex ni umuntu waje kumukubwira mugiye Alex wabona gutereza bimfashemo Alex dusobanura iryo jambo kugira ngo uhure na Joyce byari muhe mwaka tugiye nko byari 2018 byari biciye muhe nzira mu magambo muri make ntacyo yibisheho muri uwo mwaka ndetse no muri uku kwezi ndashaka ko ari icyo gihe n'ubundi akenshi duhora tubyizihiza nyine igihe twahuriyemo ariko umubaje bitandukanye uretse ko ninjye wamwishakiye ninjye nubwo ngo uko abakobwa bateye uwo uramuvugisha agatangira gukora iperereza donc ninjye wamubanje ashaka kumenyaho namumenyeye ashaka kumenyaho nakuye nimero cyangwa se nakuye amazina cyangwa se nakuye kumenya iwabo kugira ngo je kumuvugisha nicyo cyo yarashaze gusobanura ngo yabikuye donc n'undi muntu wamumuhayemo wamumbwiye muri make okay nawe byari kugira ngo umenye Joyce ndabona Joyce aracari muto nubwo ntabashe kubaza imyaka yanyu mufite mwembe muracari bato cyane icyo gihe wamenye Joyce yari ya passe nanone cyangwa uri na hantu mwahuriye ukavuga ati sura mwana namubona gute nk'ibyo nyine byari bimeze gute icyo gihe nubwo ngo sinzi mu pasteur wavuze ngo ukuri umusore utabona abakobwa basa n'uhumirije nubwo ngo uko tugenda ni byinshi tuba twirengagiza kindi kandi yaramaze aravuga ngo aravuga ngo abapasteri impamvu twebwe dusa nkaho batubonamo nk'abantu badasobanutse nuko abadukuriye birengagiza ibyo babona ariko twebwe ibyo tubona tubiha agaciro donc dukurikira birya amaso yatweretse nk'umusore naramubonye ntabwo ari pase urabona nubwo twari dutuye mu karere kamwe ntabwo nari muzi pe abiwabo yese nari mbazi ko sinari nzi ko abaho nuvuga ntabwo nari muzi muri make rero kumenyera hano namubonye bitandukanye nuko nzi iwabo donc naramumenye naramubonye nifuza kumumenya mumenye none mbona kumenya ko ari babandi nsanzwe nzi niko kuza kumuvugisha Joyce icyo gihe arangana gute umenya 2018 ndumva turi 2020 n'imyaka ine ihaciye of course yari mukuru ntabwo ntabwo nagiye kuvugisha umuntu muto nawe yari mukuru ko yari ari kose yari umukobwa yari umukobwa wese yari amaze kuba umukobwa w'inkumi yari umukobwa wese ntabwo namuvugishe kugira ngo mwibitseho cyangwa se ngo umuvugishe kugira ngo mubike mbese naramuvugishe nk'uko nari nabonye ko ari umuntu ukuze nabonye ko ari umuntu muzima ushobora kuganira erega igihagararo ntabwo arica umuntu areba reba n'ibitekerezo by'umuntu uko avuga ibyo akora nibyo ukurikiza kenshi nawe urebye igihagararo buri wese wabona nk'akuze kandi atari ko bimeze ngo wakwibuka ijambo rya mbere waganije Joyce mu muhura bwa mbere
ntago bigoye uretse ko kubyibuka byose n'ubundi bigoye ariko ndibuka mubwira ko uko nari namubonye hambere kuko umunsi namubonye siyo namuvugishije wabuze umwanya cyangwa warufite ubwoba bwo kumuvugisha ntago ari ubwoba uretse ko aho namubonye bitari binorohe kuba namuvugisha kandi ntago wabona umuntu bwa mbere ngo uhite umwinjirano keretse wenda utamuzi njye naramubonye ndabaza uyu mukobwa ninde umuntu bari baturanye bari umusobanurira uwo ari then ubwo twongeye guhura bwa kabiri bukurikiraho nibwo nahise muvugisha namwana uko nakubonye gutandukanye uko ngusanze gutandukanye n'uko nari nakubonye ndatekereza ko ruko namubwiye icyo gihe Joyce umubwira yarasanzwe akuzi cyangwa nibwo bwa mbere arakikubona ubwo namubonye ntago aribwo yambonye ariko ubwo namuvugishe nibwo yarakimbona wadusingiza Mike Joyce kugira ngo abashe Joyce Alex ufite ishusho cyangwa si foto ya wa munsi mwahuye bwa mbere akaguhagarika akagukura mu gikundi cyanyu akagira ijambo kubwira wakwibuka ijambo rya mbere akubwiye ndabyibuka yakubwiye twahuye turi abakobwa bane ndibuka ko uwo munsi yansuje agahita avuga ngo niwe Joyce ndumva Joyce yibuka cyane nyuma urumva twaramuherekeje kugira ngo noneho dutandukane njye navuga ko ntari mbizi abakobwa nibo bari babizi ngo yagushaka cyangwa bari bafitanye gahunda njye nari mvuye mu rugo gusangiye ku muhanda nta n'ibyo narenze abakobwa barakugurishije noneho uwo munsi barakudandaye kugira ngo ni ukuvuga ko kugira ngo mubone ntabwo byari kunorohera kuko none namubonye imbere kumbwira kumubona byari bigoye nk'uko yari umunyeshuri kandi njyewe nkora donc byari bigoye none abo nabajije nabo bari n'abanyamuryango inshuti za hafi kandi n'abanyamuryango banjye urumva byari binoroheye kubabonaho kubageraho kuruta uko namugeraho donc njye narababajije uriya mukobwa ninde baramusobanurira nazamubona gute rero umunsi bamuzanye donc umunsi bari kumwe ibo bari bazi ko turi bubonane nabo ariko iyo ntago yari abizi ko turi buhure nta nubwo bigeze babimubwira kuko ntago yari kubyemera ubwo bamuzanye nawe nibwo nahise mvuga ati ubu niwe Joyce Joyce icyo gihe Alex yagukuye mu bandi waravuze ati uyu muhungu ndatekereza ayo magambo ntiyabuze kuzamo cyangwa mu bitekerezo tese uyu muhungu ashakira iki icyo gihe yakubwiye amagambo wayakiriye gute kuko nari numvise story zeho mbere kubera nyine abo bakobwa n'inshuti zanjye ntibaburaga kubimbwira niyo wenda atahita kubwira ikintu cyose ariko bakomeje kumbwira nyine ko hari umuhungu uri kunyirukaho ibintu nk'ibyo nta mwanya nagiraga nari umunyeshuri noneho uwo munsi nari mbizi kuko twarahuye mpita mumenya ko ari we ko nyine twari kumwe n'abo bakobwa nahise numva ko ari we noneho abimbwiye nahise oya ni ukuri ntabwo ari ikintu cyankuruye oke twara nabanje koga tuse ko munsize urumva nahise nsa nk'umuntu abakobwa muri kumwe muri bane bagusize wenyine kandi bahise bataha nahise numva nk'ubwoba ariko kubera ko hari ku muhanda kandi hakiri kare saa moya abantu bose nka saa kumi n'ebyiri gutyo abantu bose bari gutambuka ntabwo byanteye ubwoba twaraganira akanya gato bambwira nyine ko yankunze ibintu nk'ibyo noneho ngewe abakobwa buratse tugorana kugira ngo usubize umuhungu ko nawe wamukunze nakomeje kumugora arambwira ati nutambwira ko nkunze cyangwa unsubize nutansize ntabwo uri buhande ni ukuri niko yambwiye mpita mubwira ati nanjye nagukunze kugira ngo ndekure ntahe
Nijyo jambo ryarivuye ku mutima cyangwa wabivuze kugira ngo ntago nabivuze numva mbikuye ku mutima nta nubwo nari nabitekerejeho ni bya bindi gusa numva nari nk'ino umwana sinumvaga ngo urukundo niki cyangwa se nese yamusubiza ati yego ntago kunza arandi kuranda ta kuko nicyo numvaga nyine nshaka Nico giye ndatekereza ijoro yari maze kugenda abo bagenzi bawe bashitse mu rugo ababye ntibabaza ati se musize Joyce Hoya ntago twatindanye kuko mama yarantumye muta ku muhanda Alex muhuru uwo munsi yagusabye urukundo mbese yakubwiye ijambo ati ndagukunda kwerike Alex utatekeje utamaje tese waretse undi munsi tukazabipanga tukabona kuganira Of course narayimubwiye ariko yaranze yaravuze ngo Ngomaze mubwira ko mukunze na mukunze cyangwa se nemera urukundo rwe hanyuma andekure ngende Suza Alex Mike Alex ndahotekereza nk'uwo munsi nubwo Joyce yavuye mu rugo ntabyazi ariko we ni ibintu se mwari mwakomunikanye nabo bakobwa urabwira ati nimuhura na Joyce mu mpamagara byari kuri telefone cyangwa mwahuye ahantu nawe utiteguye ni ukuvuga ko umugabo gutereta ntago byoroshye biragoye gutereta biragora kandi gutereta umuntu wumva ko bigomba gucamo zukoresha inzira zose ziri ngombwa kugira ngo umubone kuko nizwe tubashaka ntago ari badushaka wowe uri kumbaza ibi abagushaka ntago bari gushaka ariko wawundi ushaka arashobora kuzunguza akumva neza ugiye gusara ndabona uko byagenze hari n'ahantu yasize yaragira amayeri menshi cyane uwo munsi ntago yari azi ko turi bubonane mpageze n'icyo nari nibagiwe nahise mvuga nti uyu niwe Joyce nyuma yaho kubera ko nari navuganye nabo mbanze ngusubize nari nabanje kuvugana nabo no kubona abantu twari tuziranye bo na abasista ni bene wacu kandi bakaba n'inshuti ze ndetse akabamo nabo n'abiwabo muri ubwo buryo rero mvugana nabo baravuga nti ntacu turazamuka dusa n'abatembereye wowe wino duhure actually navuganye nabo bambwira ko bari kuzamuka n'umunsi nari naruhutse nari off barambwira ati ariko uzi ko turi kumwe na Joyce muri kumwe muzamukane nanone nawe musuhuze nk'uko twari twabiganiriyeho mbere umunsi mubona uwo munsi kubera ko hari ikintu twari twapanze nyina ku kanya gato ntago ari ikintu twari tugizigiye twapanze bisa n'ibyoroshye bahise biha shuguri mugane w'abanyagihugu ariko ahita yanga gusigara wenyine afata undi mugenzi w'inshuti ye nicyo nari mvuze ngo yibagiwe kugira ngo bagumane ntago yigeze asigara wenyine ubwo wabitekereje ko ari kugutinya cyangwa ni ukuntinya kubera ko ntago yaranze ni ubwa mbere yarambonye ahita abwira ati ntugire aho uje uwo mushuti wenyine umukobwa w'inshuti ariko wowe wifuza nkagenda ni ukuvuga ngo kugira ngo ni gitete nari nshaka ko aduha akanya nyine muganirize mubwira abiri nanone ndari kivuze ngo urare neza nk'abahungu urare neza nuko kubera nari ngi nubwo nari namubonye bwa mbere ariko nari ngize igihe numva ashaka kumubona ariko ntaboneke kubera ko ari umunyeshuri icyo gihe rero yahise yanga ko umushuti we agenda duhita dukomezanya turagenda tugere ku muhanda ahantu umushuti we ahagarara nko ku ruhande duha akanya nyine turaganira nibwo ubwo rero nari kumubwira amagambo yose nkuko nari nzi ko ni ubwa mbere mubonye kongera kumubona bizagora ntago namubona gutya ngo bihite birangire nahavuye mubwira iryo jambo mpava mpakuye nimero yari yiwe cyangwa yaguhaye nimero yari kuri Fibi nimero yariye kuri Fibi nta nubwo njye nkunda gukoresha Facebook icyo gihe yari afite telefone kamurizi yari afite telefone namusabye nimero kugira ngo byibuze habeho communication nubwo namubwiye icyo nari mubwiye kugira ngo wenda yumve icyo nshaka yumve intego yanjye
n'impamvu mushaka cyane nibwo nahise mubwira nyine ko mukunda namubonye ahantu ndamukunda ndetse nza kubona n'amafoto ye ndamwishimira numva twaganira ntabwo nigeze nshyishya ku ruhande nabwiye kubera umwanya muke ugira n'uwo ngira nkuko naruhukaga rimwe mu cumweru mpita nditobora. Okay, ni na gira ngo nkubaze ibyo icyo gihe ntibyari guteye isoni kumva nk'umwana w'umunyeshuri mu wari ufite iyo myaka ndatekereza bya 2018 2018 ndatekereza nubwo ntibaza neza Joyce yari ataragize imyaka imyaka yo yari ayifite yarageje 18 se yarayigejeje cyangwa ushatse kongera nk'uko ari cyo gihe watangiye kumutereta nuvuga ngo urebye uko yari ahagaze sibyo nibyo yasubizaga n'ibitekerezo bye ntago bitaga ku myaka yabaga afite nta nubwo nigeze nimubaza imyaka yari mike rwose cyane ntago nigeze nimubaza ntago nayimubajije ntago nakoze violence namushaka igihe ega gutereta nta igihe twaganiriye ntago aricyo twashakanye twihuse icyo gihe byari 2018 urukundo rwanyu rwarakomeje ngire ngo nubwo tutarakubaza igihe mwaje kubanira na Joyce urukundo rwanyu rwarakomeje cyangwa rwaje kugira igihe rurahagara byari bimeze gute icyo gihe muri iyo nzira mwarimo mucamo ntekereza ko kubera imbaraga nari nahagurukanye niyo mpamvu rutageza aho ruje nubwo ngo 2018 kwari nko kumumenya namubwiye iryo jambo nsa n'uri gutanguranwa hari igihe ubona umuntu ukamwishimira ukabandira ukamubwira iri jambo nanone rimugumemo cyangwa akomeza ryibazeho si umutego si ikintu nari nateguye njye nari nzi ngo arampa umwanya uhagije tuganire ariko kubera akanya gato yari afite niyo mpamvu navuze iryo jambo hanyuma ntago rwageze kure ni igihe gito cyane twahuye mu kwa 11 2018 sibyo ndakeka ko rwarangiye mu kwa 12 muri kwa 11 urukundo rwatwaye ukwezi kumwe ni ukuvuga rwatwaye ni ukuvuga ibyumweru hafi aho ngo nta nubwo rwatwaye ukwezi ni ibyumweru twaravuganye turegerana ngira gute nkomeza kumuganiriza ariko kubera ko koko nari nahubutse nari nabimubwiye nsa n'uhubutse mbese mbyihutishe cyane ntakanye ko kubitekereza ni ukuvuga ngo kugira ngo anemerere nubwo nari namubwiye nti ntuncika kabisa urambwira urava aha ngaho ubimbwiye ndumva nabikoze nka jokes ariko kandi ndi seriye Joyce akwemerera anemera muri joke muri joke washaka kukwikuraho yes noneho nyuma yaho kuri telefone namasa nkaho nabifashe nkaho biri biseri bikomeza gutyo niyo mpamvu rutagize aho kuko ntacyo rwari rwubatse icyo gihe wamuganiriza we uri seri Joyce ukumva nyuma yaho nabivuze nka jokes kandi muri njye numva nk'aho ndi seri kuri telefone mbigira seri iyo bikomeza jokes niyo mpamvu rwashize nsingiza Mike Joyce kugira ngo maze Joyce ndumva icyo gihe urukundo rwanyu rwari 2018 bigeze na 18 na kwa kundi mu kwa 11 urukundo rwanyu rujamwe agatotsi cyatewe n'iki ni kakantu kabyingiyemo nyine urukundo rwacu mfite nk'impamvu zitatu mvuga rwari rushengiyeho kugira ngo rube rwarangira icya mbere muri njye sinari serious ntabwo nari namukunze Alex yari yagukunze utamukunze ntabwo nari namukunze icyo ni icya mbere ni iki cya kabiri nuko haje kuzamo ibintu nyine by'abakobwa benshi baruzi barugenda baruvuga ahantu hose kandi nabo ndakeka wenda ndashidikanya ko nabo bamukundaga bamundangiye ariko nabo bamukundaga ari kiyana mugani w'abakongomani ari kuba kiyana abakobwa hafi nk'abane twese dusa nk'aho tumugwanira mbona noneho birasa nk'aho birimo akavuyo noneho ba bakobwa nyuma ya cya gihe bahise batangira kunyanga basa nk'aba
basigara bambona bagasa nkaho ba batakwishimiye batanyishimiye tutakiri kumwe muri gahunda habona barasa nka bamfitisha byatewa nuko mwagana babonye muri Alex yakwishimiye cyangwa nabo bari bashaka Alex mu buryo yamburaga kuri telefone akaba akahakisha ko bamagaye bose yababajije ukomeze naboga ngaho yavuze gutya nange cyo bigije nta mwanya nabigiriraga nakundaga ishuri cyane kandi ngitaho ibintu by'urukundo numvaga nta bintu ntacyo byari bimbwiye nta rukundo warufite none tago nari warufite ikindi mutarufite urukundo eke nakundaga ishuri mu buryo numvaga nta muntu wari we wese cyangwa se ikintu cyari cyo cyose gishobora kumpagarika cyangwa kikabaca cyatuma ndi nsa nk'uritaye ku ruhande yanavaga ku ishuri ninjira nkori akazi ko mu rugo nk'uko bishoboka bisanzwe ntegurira abana ngahita nja mu ikaye ibintu byo kuvuga ngo telefone iki n'iki wapi kibyabirimo nibyo ngibyo urumva nawe hari ukuntu yageragamo agakunda akashaka nko ku urumva we yari serie sibyo agakunda ngo noneho icyo avuze ariko bigenda nanjye ibyo sinabigiraga icyo kindi kwa kinani agasa nk'uri kuntegeka no kumfosinga yani uko yimva muri agashaka ko nanjye ariko niyumva kandi njyewe ntibitarangira no kukirenge nuko nyine mpita mbihagarika urukundo rwanyu ruraguhagarara bya navuga ngo byaturutse kuri Alex cyangwa niwe byaturutse kuri njyewe kuko nico gihe iwe yari seriye nk'uko yabikubwiye kandi cyane pe mu buryo n'umunsi yabaga yiriwe off yarahamagaraga yanasanga kuko sinakundaga gushyiraho telefone cyane yasanga ntayifite akaba yahamagara uwo mukobwa w'inshuti yanjye akamubwira ati nyabona gerageza ungerere kwa Jesse umuhereze telefone icyo gihe nyine numvaga ari kuntesha umutwe nkaba nanamusubiza nabi nyine bidakwiye nkubwira ati nta mwanya mfite mbabarira ujye kuntesha umutwe akambwira ati ndi hano hafi ngwino nkubone ndashaka kukubona nkamuhesha ngo ndigiduraye wagiye gukora iki mbantumye imikenyero kandi nyine ari ukubesha ati reka ngo utegere mu tuzi ndi kumwe na musaza wanjye kandi badutumye baduhaye iminota nyine nkomeza kumugora gutyo aragerageza uko yari ashoboye kose yewe ndabyanga uburyo nabyanjye sinanamubwiye ngo simbishaka cyangwa iki nakomeje kumutesha umutwe arakarakara kongera akagaruka njyewe pisi naruhe natekereza ngo nababaje umuntu cyangwa iki ngahita mbyihorera nyuma yabwo nuko twatandukanye ntuye nsiba nimero ye ngira ngo ndayebroka urukundo ruraceceka birangira gutyo biraceceka abakobwa bakambwira ati byagenze gute yari kutubwira icyo gihe yari afite ikirori mu kwa 12 tariki zine yari yuzuza amavuko ye n'imyaka 40 yari ntago nyibuka icyo gihe arantumira sinaza atuma abakobwa ati mugende muje kumufata nimushaka mumubeshe ko mugiye ahandi hantu gusa hasanzwe baraza ariko kubera ko nari mbizi ko gihari mva utakijemo naranze baragenda nyine kandi ngo cyagenze neza nibwo nza nicuza nta kundi nuko byagenze bisa nk'ibicecetse nyuma yabwo nibwo njyenyine naje kumwishakira cyage dutangira neza Alex yaragushaka Alex akwiri ku rukundo Alexa yivamo ijambo aravuga ati Joyce ndagukunda urangije wewe ahantu wavuze ngo uramwemerera ariko wamwemerera kugira ngo umwikureho urukundo ruragenda rwanyu rushyitse nanone 2018 wa mwaka mwakundaniyemo rukize mu kwa 11 rurarangira icyo gihe turatoranya kugira ngo utubwire igihe waje kumwishakira byatwaye igihe kingana iki kugira ngo usubire umwishakire ndatekereza Alex nk'igihe mwabivuyemo Alex ibitekerezo byaragiye aravuga ati umukobwa yanyanze byarangiye icyo gihe byatwaye igihe kingana iki kugira ngo usubire umwishakire byatwaye umwaka wose umunsi igi ok sinzi umunsi but ukwezi kwa kwezi twatandukaniye no ukwezi twamenyaniyemo mu kwa cumi na kumwe hageze mu kwa cumi na kumwe nanone 2019 nibwo nafashe telefone ndamwihamagarira
Namba nimero yiwe wari wikuye he? Nimero ye nayo urumva ni babakobwa n'ubundi bakomezaga kumbwira ati wowe wababaje umuntu w'abandi. Bakomezaga kumumbwira akenshi akenshi urumva nk'uwo twiganagawe. Tukavaga ku ishuri konserereza umuhungu w'abandi bate ibintu nk'ibyo nyine. Wazamuhamagaye basukamusaba. Ukamusaba imbabazi. Nyine kubera ko ntagiraga ibyo kandi ntabyumvagamo ngahita nseka gusa bimwe bisanzwe by'inshuti. Ngati nashaka azazi ariko nyine numva icyo gihe numva ntago na byari bindimo ariko byageze mu kwa 11 haba umukobwa umwe ni sister we gutya muri famiye niwe waje mu rugo umunsi umwe amuvugaho avuga nyine uko ngo yari yamutse ibiki ibintu byinshi nyine amuvugaho amuvuzeho ntubwo namwibutse ndamubwira ati leta nkumbura yewe wa muhungu n'ubundi sinamubwiye ukumva ka kagambo yakubwiye oya nukuri sinanabitekerezaga ko nukuri kw'Imana ndamubwira ati uzanshakire nimero ze nimba arizo wagira uzime nzamuhamagare musaba imbabazi kuko ntago nirimonesha madarawo madarawo cyo yagushaka namweretse naramusuzuguye natesheje urukundo rw'agaciro sinitaye sinarufatanya uburemere nkuko yari yabimbwiye kubera ko nawe yari inshuti yanjye yarankundaga amukunda kandi ndatekereza ko n'ubundi bagaze banyita demaye kandi nta naho bihwani ba bakobwa nanone bari inshuti zawe ati reka yarambwiye ngo azazishaka bwarakeye mu gitondo ndi gukoropa mu nzu ndibuka nari ngeze ku muryango mu gitondo kare nka saa moya nkazanira nimero ku gapapuro zanditse nyine urumva iwe yari seri ahubwo nahise ntekereza ko kandi n'ubundi ari wa mutwe ariko sinabimubaza cyangwa se nkumbe nabimubazaho ndamuhamagara icyo gihe wafashe telefone yari telefone yawe uramuhamagara cyangwa ukoresha telefone y'abandi nakoresha telefone ya mama icyo gihe mama wawe yabisanzemo ntiyatekereza gute se uyu muntu wahamagaye ni nde hari iyindi nzira wakoreshaga kugira ngo icyo gihe nta telefone nari mfite nta telefone nari mfite nakoresheje ya mama ndamuhamagara hanyuma nyine ni cyagiye uhamagara umuntu ariko gakunda ngo wowe uzumwihamagare ariko ntago uhamagare kubera ko ta telefone noneho ndamuhamagara uwo munsi naragufata oya ntago namufatishije Alex yari yarakuye telefone nuno oya ntago urukundo rwe rwamushizemo n'ubundi foto yanjye na nungu aracyayigira ngicyo gihe 2018 yayitunze mbere y'uko mbona live mbere y'uko tuganire n'uwo munsi narayimusanganye turatanga mike icyo gihe waramubuze wongeye kumuhamagara cyangwa se yaratashe aza kuguhamagara naramuhamagaye hita umukobwa bakorana nimba yarasohotse nimba yarari bizisi nibuka uwo mukobwa arambwira ngo ako bizi tubatekereza ko ari umukobwa kera numvaga n'ubundi ko ari umukobwa bakorana mu kazi ndamubwira urumva njye nta nubwo nari mfite ngo wenda nda sinari mukunzi icyo gihe n'ubundi nari njye intuza yanjye yasi yari kubwira ngo muganire umusore nkamusoza imbabazi just like that noneho icyo gihe umukobwa arambwira ati ihangane wenda uze kumuhamagara nyuma cyangwa naza ndamubwira guhamagare ninjye wongeye kuguhamagara nanone bukeye bwaho narongeye ndamuhamagara mu masaha yine gutyo niwe uza kutubwira uko byamugendekeye ariko namuhamagaye yaranyitaba icyambabaje no kuranshiye amazi nsanga yaranyibagiwe icyo gihe yaravuze ati ni Joyce uwe cyangwa nawe yaravuze ati halo ninde nawe ngaho ati ni Joyce wahe byahise bitangira kumbabaza ni Joyce wa Kasarani Kasarani nzi ba Joyce benshi nuko yambwiye kandi yariirataga ndavuga ati Joyce wo kwa Benjamin nanone ba Benjamin nzi benshi nese ngo umujinya kandi nkumva kandi sinshaka kongera kuvuga nabi icyo gihe nari maze no kugira ubwenge nyine bwo kuvugisha umuntu nyine ndongera ndamwibwira inshuti ya nyanaka na nyanaka twahuriya ngo kandi icyo nzi cyo nuko wari ubizi ko ari njye uri kuguhamagara wenda nawe niwe utubwira uko byamugendekeye Alex wakiriye telefone
araguhamagara arakubwira ati allo allo ni Joyce muvugana yavuze cyane reka nanjye mvuge avuga ukuri icyo gihe ngo ntaguciye mu ijambo mbere yo kumbaza tugarutse inyuma ho gato 2018 ntago 2018 yatinze muri uko kwezi namumenyemo nako kwezi twatandukanyemo gutandukana kwacu ntago byari intambara usibye ko twakeketse gusa nabonye ndi gutakaza igihe cyanjye haraho byageze numva igihe cyanjye ndi kugipfusha ubusa kuko niba namubwira rya jambo ntiyari hagaciro kandi umuntu mukunda nabyo bisaba communication yanyu igende neza buri gihe mu muvu kiri ngombwa muvugane ntago narirengagije ko ari umunyeshuri ariko byibuze rushaka gutaha akanandikira message cyangwa akampamagara wamagara ati mpamagara kwira kaka inite nakugara kagoye kaka inite karashize wampamagara ariko ntacyo byamubwiraga kandi nje ntago nari umuntu w'ukwiruka inzira nyinshi y'ivi na ivi niba ndi wofu nukuvuga nari wofu nkavuga ngo nta yindi gahunda afite wenda ava ku ishuri ndashobora kumubona ariko bikanga cyumweru bigashira bibiri bigashira bitatu ukwezi mbona biri kugenda nabi ntago muri njye numvaga ko biri sawa mfitemo guceceka nawe araceceka nta wututse undi ntako nta ntambara turaceceka ariko nk'uko yabivuze yabisobanuye neza buriya biragoye kutumva ikiri mu ndi muntu biragoye cyane kandi hari igihe usanga uri mu makosa kubera icyo kintu kubera kudashaka kumva icyo mugenzi wari gutekereza mbese kudaha agaciro igitekerezo cy'umuntu mbese kudaha agaciro igitekerezo cy'umuntu no kumva no gusaba umwanya kugira ngo wumve icyo ashaka kukugeza no kuvuga ngo numvaga ko agomba gukora ibyo nshaka donge numvaga ko tugomba kujanirana naranabimubazaga kuki nge numva ko tugomba kujana ariko we nkabona ushaka guca mu zindi nzira nge ndumva ko nge nkwiyumvisha ko level ngezemo yo kumukunda ariyo nawe agomba kuba ayirimo oru sinumvishe ko nawe agomba gutangira hasi agatekereza akanigaho kuko nanjye nafashe igihe cyo kumwigaho mwiyumvamo nza kumubwira urumva nge ko nabihaye umwanya ariko iwe washaka kubimushyiramo ako kanya yitangira kuri we duhite dukomeza ariho bigitangira ndamutungwe nuko ubona ashaka ko byose bita bikunda niyo mpamvu byapfuye ntanaho byari kugera ni cyo ndi mu gusanga benshi bari mu gushwaniramo kubera icyo kintu.